ndagusuhuje wowe uri kureba kano ka video ugushishikariza niba utarakanda subscribe kugira ngo ukande subscribe kuri ako kajambo gatukura kanditse subscribe ndetse wibuke no gukanda ku nzogera kugira ngo tu video nzajya shyiraho ujye utubona. Uyu munsi rero tugiye kwiga indirimbo yitwa Tereza Mwana Nkunda. Hari abantu bansabye kuyibigisha harimo bita Jean Pierre n'undi bita Jean Claude n'abandi, genda mbibona muri comment. Umunsi rero niyo tugiye kwiga. Hari n'iyindi mwansabye yo bita uko nagiye Bugande n'izindi n'izindi, nazo tuzaziga gahoro gahoro. Fata gitari yawe rero tubashe kugendana kuri Tereza Mwana Nkunda umenye uburyo icurangwa. Twagiye. Tereza Mwana Nkunda, Tereza Mwana Nkunda, harimo udusimba twinshi, harimo utunyoni twiza turirimba mu gitondo. Harimo udusimba twinshi, harimo utunyoni twiza turirimba mu gitondo. Oh, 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 oh. Boy, icurangiwe muri sol, muri do ndetse no muri re. Noneho kugarata icyo bita amapeje yayo urabibona, nkubita umurya wa basi, nkakubita ko hasi, nkakubita n'aka kabiri wa basi wo hejuru, nkakubita uwa kambere ko hasi n'aka kabiri. Noneho nkagaruka ku wa kabiri wa basi mfashe sol, nkongera nkakubita aka mbere n'aka kabiri byo hasi, nkongera nkakubita uwa gatatu ufashe sol, ariko ubwo uwa gatatu ntabwo uba ufashe, nkongera nkakubita rimwe noneho hano ni rimwe noneho ako hasi ka mbere udakubise aka kabiri. Urabyumva? Ugakunga ko ni aka mbere aka mbo twagiye tukuma. Noneho tukaza munyihanganire, tukaza noneho kuri do. Do nabwo ubigenza kwa kundi ufashe do, ukubita uyu baze ugakubita hasi uwa mbere wa hasi n'uwa kabiri, ugakubita uyu nguyu wa kane uturutse hasi, ukongera ugakubita hasi uwa mbere n'uwa kabiri, hanyuma ugakubita uyu wa gatatu uturutse hasi, ugakubita rimwe noneho. Tubikurikirane byose twumve. Turi kuri sol, twagiye kuri do. Akaparti ka kabiri ko kuri do, noneho tukajya kuri re. Ugakubita uyu wa bazo, urabona ko utawufashe, ubwo ni uwa kane uturutse hasi, ugakubita kabiri nanone imwe kabiri uwo hasi wa mbere, ugakubita n'uwa kabiri. Noneho tukabikora byose, twagiye kuri do. Hano kuri re ho ni ukomeza kubita wa murya wa kane utawufashe, ugakubita aka mbere n'aka kabiri, ukongera aka kabiri. Urumva ni inshuro ebyiri, rimwe ugahetuza noneho aka kantu kavuga pam pam pam. Noneho aka rero ni uno murya wa bazo wo hejuru utawufashe, ugahita uwufata mu kazu ka kabiri, ugahita ufata sol. Ugahita ufata sol. Twagiye byose. Tereza Mwana Nkunda kakanunye. Tereza Mwana Nkunda utuye ikibaya cyiza,
noneho tugiye ahari ari mundu simba twishi ari mundu tani twiza turirimba mu gitondo nuko ufata gitari tukagendana noneho ngiye kwicuranga gake gake tubashe kugendana urabibona ni soro Tereza mwana nkunda Tereza mwana nkunda utuye ikibaya cyiza Arimo dusimba twishi Arimo tunyoni twiza turirimba mu gitondo Kunaga party ka mbere ukaza kuri ka kantu kavuga ati tan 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 urabona fashe soro none nkubita ka karya ko haza ubwo ni rimwe kabiri gatatu kane gatanu ukubita ukarekura rimwe kabiri gatatu kane gatanu ugahita ufata do no no Ndi bisandwe tukora bya ndi bisandwe. Akeka dusa nka tukarangira. Noneho chorus ni bya ndi bisandwe. Ndizera tugakoze rekanye curanga yose irangire ufate gitari nawe tugendane ndacuranga gahoro gahoro hanyuma ibyo muzabona mudasobanukiwe muzanyandikira muri comment nabyo twongere tugasubiremo tubyitoze neza na nimero zanjye nzibaha kugira ngo nuzajye ubona hari akantu udasobanukiwe uzajye nyandikira kuri WhatsApp umubwire ati nigiye kuri YouTube akantu kawe hari ako nasobanukiwe ahangaha tuganire 0788975555 ndasubiramo 0788975555 twagiye none fata gitari yawe tugendane gahoro gahoro Tereza mwana nkunda Tereza mwana nkunda utuye ikibaya cyiza Arimo dusimba twishi Arimo tunyoni twiza turirimba mu gitondo Arimo dusimba twishi Arimo tunyoni twiza turirimba mu gitondo Oh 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 bashimiye murakoze cyane gukurikirana kano ka video kanjye